Sisi ni raia, hatupate ile roho ya kubaki mwingine, tubaki mwingine hapa. Tunatoka uzitandukaniro rya Kagame n'iki kigoryi. Kagame avunikira abaturage be. Kagame avunikira abaturage be. Kagame avunikira igihugu cye. Kagame abagomba kumenya ko abaturage bameze neza, bafite ubuzima bwiza, ariko kino kigoryi, iki ni ikigoryi, ari busy, arahuze n'umuryango we, arahuze, ahugiye mu mugore we, ahugiye mu nshuti ze, ahugiye mu bintu by'umwanda gusa. Ubu turi mu Bugarama, ni kuri ADPR, ahahuriye abaturage batandukanye baturutse Kamanyura baza hano mu Rwanda, bahunze imirwano iri hejuru hano irimo kubera muri ibi bice bya Kamanyura. Ariko abaturage bari hano bari mu byiciro bibiri. N'abaturage barimo kuva b'Abanyekongo baturuka Kamanyura bakaza bakerekera Bukavu, n'ubundi baraca hano bace mu Rwanda, bace i Rusizi cyangwa Kamembe, bambukire kuri Rusizi ya mbere basubire iwabo muri hakurya mu mujyi, kuko bavuye bahunga imirwano yari irimo ihabera. Navuga ngo itari ikomeye, ariko mu by'ukuri kubona ingabo z'igihugu zihunga n'abandi bantu kugira ngo abaturage basigare byagorana. Izi bise mubona zizamuka zirimo bise ebyiri zirimo kwerekera Rubavu, ubwo n'abari barahunze imirwano yaberaga i Rubavu bakaba bari baraje bakajya Bukavu, bagakomeza bagahunga bakambukira Kamanyura, noneho kuri uyu nshuro bakaba bagiye mu mabisi basubira, ubwo baraca Rubavu basubira iwabo Igoma. Hanyuma abandi hano barimo kuza hano kuri ADPR bo baturutse hano, bamwe baraza bagafatira imodoka hano bagasubira Bukavu, ko abariyo wenda bababwira ko hari amahoro, ariko harimo abandi barimo kujya gusanga inshuti n'abavandimwe i Bukavu baturutse hano Kamanyura, ariho bari batuye, kubera ko Kamanyura ni umupaka kugeza ubu ngubu tugiye gusura mu kanya gato kureba, bivuga ko kugenzurwa na Wazalendo. Mu by'ukuri nta basirikare bahari, gusa uyu umwe mu babyeyi twaganiriye waratubwira muri aya magambo abagenzura umupaka ndetse nuko byagenze kugira ngo abashe kwambuka arinde agera mu Rwanda. Umetoka Kamanyura? Umeenda wapi? Nenda Bukavu. Kwako ni wapi? Ni Bukavu ni Kamanyura? Kamanyura ndio kwangu. Sasa kwa juu nini mmetoka? Tunatoka kwa juu tunakimbia vita. Hapa Kamanyura uko vita? Tunakimbia, tunatoshwa nyingine wanasema baraia watoke. Ni nani anasema hivyo? Habari kikuya utaya kama nani alisema? Unaona wenzako piko wanatoka baende Burundi, bakwenda wapi? Wewe utabakia mwingine, wewe na wewe unatoka. Hakuna kuona vita, lakini mnasikia mtu anasema mtoke kwa sababu hapa karibu vita iko tayari, ndio tunasikia. Sisi ni raia, hatupate ile roho ya kubaki mwingine, tubaki mwingine hapa. Tunatoka tunakimbia. Umeona watu wamepiga masasi? Hapana kupiga, ni sasa ilikuwa napigwa ovyo mwingine, haikuwa napata jibu, ndio tunavia tutoke twende. Sasa unasema unaenda Bukavu. Bukavu uko familia gani? Familia pia ni kunyumba Bukavu. Ni kunyumba. Hapa kwa baba wako ni Bukavu. Okay. Sasa wenzako wamekuja hapa au wanaenda Burundi? Sisi familia tunatoka tunaenda Bukavu. Ni yote. Tunaenda Bukavu. Yote. Sasa hakuna mmepata wengine wanaenda Burundi? Wengine walienda Burundi, walivuka Mai. Wamevuka Mai. Hakuna njia ya kupita. Hakuna. Ni maji tu. Maji tu. Ndio watu wako wanapita. Ni nani anawasaidia kupita hayo maji? Sijui kama ni banani, sijua ataka ni banani. Tunasikia tu watu viko wanavukishwa maji. Kia tujue kama nani viko wanavukisha. Okay. Umetoka leo? Natoka leo. Habari za hapo ni habari gani sasa? Mnaona ni nani ana control kwa ni nani anapiga kwa passport? Uko mtu yote anasaidia hapo kuvuka? Hapa kudeje ngambo ya huko ndio tunavukishiwa, ngambo ya Kongo hakuna abadeje. Hakuna jeshi. Iko jeshi pale kudeje ya kule ya Kongo. Bajeshi ni wale ba askari ya Kirundi ndio bako
Bale bengine tuko tunasikia bako, tuko tunabaona, mimi tuko tunaona na macho, ni bale ba Kirundi. Ni wasikari wa Warundi huko. Bale wengine biko natoka Bukavu, biko banaenda Uvira. Hakuna kuja hapa. Biko natoka huku Bukavu banashuka mpaka Uvira. Mwingine yote ko kimya kabisa. Hakuna mtu. Watu wote wamekimbia. Ngira ngo nyuma yo kuwo mwumvise uyu mubyeyi yasobanura uko byagenze, uko yageze hano ndetse nuko agiye Bukavu, we n'abandi benshi nuko ubuzima bumeze barimo kugenda. Reka dukomeze dukurikire turebe ku mupaka. Noneho natubwiye ko uruhande rumwe abasirikare babona ari abasirikare b'u Burundi. Turagira ngo turebe rero abasirikare b'u Burundi niba aribo bagenzura uyu mupaka Kongo FARDC yasize akaribo bawusigiye, cyangwa se niba ari igice bagenzura cy'umupaka wabo ujya i Burundi. Nkuko yatubwiye ati abantu bahunze baza mu Rwanda, abandi bajya i Burundi, ndetse abandi barakomeza bajya Buvira ariko bahunga mu bice bitandukanye. Gusa twibutsa abantu ko inyeshyamba za M23 zo zigenzura uyu mujyi wa Bukavu ndetse no mu nkengero zawo, bivuga ko ariko bari, ndetse uyu munsi cyangwa mu yandi masaha abantu bavuga ko Colonel Nanga akaba umuyobozi wa AFC ubwo na Bisimwa n'abandi bashobora kuza kuba bageze muri uyu mujyi wa Bukavu. Turabararikira kuza gukurikira amakuru yari yose yaboneka, ntimujye kure, twe turacyahari. Hehe zo ni izande ziriya zo hakurya? Ni abahinzi bahingayo b'abakongomani b'abanyarwanda bose baravanga. Hano habamo ikiraro se cyane? Ikiraro kiri hano hepfo ku mupaka Kamanyola murajyayo. Ariko n'ikindi bari gukora iki kibaharuka kirahari hariya hamwe bashaka gushyira urugomero rwa gatatu. None se muzeyi, kuwa gatanu nibwo ingabo za leta zahunze zica hano zigenda, cyane kuwa gatandatu? Kuwa gatandatu twatangiye kubona imodoka zimanuka ziri kumwe n'abaturage bari kugenda, abona abantu bagenza amakuru, uretse ko babaga batakure nyine ntumenye ngo barana abasirikare cyangwa n'abo, ariko bageraga muri iyi misozi amasasa akavuga barwanaga nani agira ngo ni inyoni bahigaga. ntumenye icyo barashe, ntumenye uko bigenze. Vuga rero ko hano hejuru hakiri leta. Birashoboka hano n'abana undi bahari kuko n'utwa turi hano ku mazi hano inyuma iyo uciyemo inzira se umuhanda urugomero rwa gatatu, imodoka yagenda ikagera n'urugomero kuri uwo mukurikira uri mu Rwanda Abakongomani bari kwambuka kuvuga ko Abarundi bose barimo hano utuzi twabo nyine hano hano utubabona aho ruguru maze ari kilometero 16 uvuye hano kugera kuri misozi, ariko ubwo ubara kilometero 16 waciye no mu mugezi. Imodoka okay iragenda ikagera Nyangezi ikagera Bukavu. umuhanda urazamuka ugafatanya wapi Nyangezi ukajya Bukavu. Okay, aha ni muri Kongo wikiri Nyangezi icyo nibaza ingabo zose zihunga zanyuza hari cyangwa hari indi mihanda inyuma? Zanyuze hano zinyuma. bari hejuru ku musozi bumvaga n'inyuma bumvaga kugira y'imbunda ziremereye. None se umusozi umuhanda ntuzenguruka? Umuhanda uzenguruka nyine ku nkengero z'umusozi gutya, ariko twebwe abantu babaga bari ruguru hejuru wumvaga inyuma, wumva hari ibindi biri kuvugiraho biturika, kumva ko hashobora kuba hari y'abandi bantu. None se inyuma y'umusozi habiki? Ni abaturage hari ibibaya, hari itaba n'iki, hari pene, hari ikibaya abaturage batuye. Aha rero noneho ni ku mupaka wa Kamanyola n'u Rwanda. Hejuru mu musozi icyo twababwira nuko uyu musozi nk'uko abaturage barimo badusobanurira haracyari ingabo za leta, kuko ariko nanone haragaragara imodoka za gisirikare zimanuka, nubwo tuzirebera kure, turi mu birometero bigera nko kuri 15. Turagerageza gukoresha amashusho yacu ari n'ibya Airtel, sinzi kampani z'ubucuruzi zirimo. Ese uyu ni umuntu ko atanyeganye, uyu ntiyasinziriye, bamwe yambaye amasogisi. Aha rero turi ku mupaka mu by'ukuri urinzwe na Wazalendo. Dore umupaka ingabo za M23 zitarageraho abarinze naba. Uyu ni umupaka muri Bugarama ku ruhande rw'u Rwanda na Kamanyola ku ruhande rwa Kongo.
ngira ngo hakurya ku mupaka w'u Rwanda wa Kamanyura abantu barabireba aha ni hakurya aba rero n'abawazarendo bari hano